ubu ni ubwoya bw'ingamiya nk'ubwari bugize umwitero wa Yohani. uyu mukandara nawe ni uruhu nk'uwo Yohani yakenyezaga. iyi ni pome. uyu ni umuzabibu. nabuze isanane. Yohani yaryaga ibyo yabonaga nyine hafi aho. nanjye ibi nibyo mbonye hano hafi. umuzabibu uraryoha, pome iraryoha. Yohani yaryaga isanane, sinzi niba zamuryoheraga, ariko nizo yari afite aho ngaho. ariko agakenyeza umukoba, umukandara w'uruhu, kagenda nk'umusoda. nabonye abantu benshi bavuze kuri Yohani, ariko umanza ntabwo nabonye kugeza ubu witwa Yohani. hari umuntu witwa Yohani rero twitiranwa, kubera ko nanjye mu mazina yanjye harimo Yohani. bansabye kugira icyo mubwira cyamufasha. nawe nibigufasha Imana ishimwe. niba kandi hari n'ubabaye kubera ko watitwa Yohani, afate mu mazina ye nawe yongere mu Yohani. ibintu bitungana. umuntu rero aravuka, hakaba hasigaye iki? gupfa. ibintu byacu birimo aho hagati. hanyuma rero hari igihe tubipfisha ubusa. ubwo buzima tukabupfisha ubusa, ntazi ikintu dutegereje. Yohani yaravutse, n'abaturanyi barishima. Yohani bivuga Yehohanani, Imana yatanze umugisha. ntaravuka warunze. Imana ipanga ibintu kuva kera. Imana nizi ko nzaba ntyaye, nk'inkota, nk'umwambi. uwo ni Izayi ubivuga. ntyaye ndi umusoda, cyangwa ngenda gisoda. kuba umusoda si inenda. baravuga ngo ibanga riba ku mutima, ni ukubyiyumvamo. abantu bagenda nk'izatsinzwe, nk'abatsinzwe n'urugamba rw'ubuzima. ariko umuntu yagombye kugenda nk'iki, nk'umusoda watsinze kandi urugamba rutararangira. cya cyizere, wa murego w'umutima wacu utuma tugomba kugera aho tugera. iyo ducitse intege, nyine tuba tumanitse amaboko, biba birangiye. Imana yatanze umugisha, kandi Imana hari ibyo yagennye byiza, ariko ikeneye nyine nuko natwe tubyiyumvamo. ntarakurema, utaranavuka, nari inkuzi. hari ubwo ducika intege rero, ariko Imana ihita ivuga ngo iki? oya, hari ibyo nateganyije birenze kure n'ubwo bwoba ufite. iyo Imana ubundi yabyemeje, ikavuga ngo wowe uzava aha ugera aha ngaha, mwabishaka mutabishaka bizaba. ntabwo bizaba kubera ko abantu babishaka, ahubwo kubera ko Imana ivuga ngo birahera hano birangirira aho hagati. rero niho turi akenshi tukipfisha ubusa, kandi Imana yaraduhaye, Imana yaratugabiye. nahagarara, nakicara, nagwa, ubundi icyo si cyo kibazo. ikibazo ni ukurekera. dufite rero ikibazo, limite visuelle. tureba hafi cyane. iyo tubonye bitari kugenda, bimeze nabi muri iyo minsi, abenshi duhita turambika. ibyo si byo, tugomba gukomeza urugendo mpaka tuzagerayo, kuko Imana yabivuze, nta kibihindura. andi magambo agaragaza imbaraga. Imana ishobora no guhirika cyangwa gukuraho Sawuli igashyiraho Dawudi, kugira ngo umwana wayo akomeze urugendo. mwabikoraho iki? mwabihinduraho iki? iyo uhagarikiwe n'ingwe uravoma, kandi Imana yacu isumba ingwe n'ibindi byose bagereranya. amagambo yandi aravuga ngo uja nkurikiye sinashobora no gupfundura udushumi tw'inkweto ze. uwo muntu aba arenze, umuntu tutafundura n'udushumi tw'inkweto ze. ubundi njya mbona ikibazo nuko tutazi gutanga umwitangirizwa.
kera ryo bavuga ngo igihandure gusiga umuntu ukamusiga ubundi abantu baratwitiranye. Abantu baravuga ngo bazi Imana, abandi bakavuga ko basenga, ariko ninde uri kurira? Ni njyewe. Wabaye iki? Ngo ndarwaye, umwana ararwaye, ndarwaje, niba ntarwaye napfishije, nagize gutayiga, yiwe ayo marira atuma batwitiranye. Nta tandukanyirizo tubereka, ko kubereka itandukanyirizo, ariko mujye muri bikuru mbameze mba ndenze. Iyo urenze kandi ntagaruka abandi babyemera, ahubwo ni uko ubyiyumvamo, ntacyo babihinduraho. Rero wowe ni Imana. Ibyo bibazo nshobora kurwara, nshobora kurwaza, nshobora gupfusha, ariko ibyo aho bitagera ntabwo bigera ku mutima wanjye. Umutima wanjye ukora ukomeye nk'uko Imana yabigennye, ari umusirikare uzarangiza urugamba. Nyina wa Yohani baravuze ngo aritwa irindi zina ngo nk'iryase. Zakariya ati hoya. Hoya, kumenya kuvuga hoya, no. Bongeye kuvuga ngo nta wigeze. Kubera iki? Abantu bashaka ko tubigenza gutya na gutya. Hoya. Ise utaravugaga arandika ngo izina rye ni Yohani, Imana yatanze umugisha. Zakariya bivuga ngo iki? Imana iribuka. Kwibuka nuko ibintu babimaze wenda igihe bisa n'ibyibagiranye, abantu basa n'abacitse intege. Ntabwo Imana ijya yibagirwa, Imana iribuka buri gihe. Habwe ikintu tubuze ni gufata icyo cyemezo, gufata icyemezo cyo gutanga itandukanyirizo mu mibereho, byaba ari byiza byaba ari bibi, tukerekana ko dutandukanye, ko dufite icyo twizeye, ko dufite icyo twiringiye ku mutima kidashobora gukorwaho n'ibibi byose. Umugani wa Pawulo mutagatifu, inkota se, inzara se, inyota, ibyo byose n'urupfuye nta na kimwe gishobora kudukoraho. Gupfa ntabwo bishobora kutwica. Ekada, ugomba kuba urenze. Naho iyo utarenze, ubu nyine kutarenga ni ukumanuka. Urenga arazamuka, akarenga. Ugomba kuba urenze, ufite uko Imana yawe mu mutima ubyumva. Hanyuma rero izina rya nyina wa Yohani ryitwa Elizabeth, Elisheba. Imana yarasezeranye. Imana icyo yasezeranye izagikora. Hari ubwo bitinda, hari ubwo bitaza bwangu, ntitwemere cyangwa ntitugize neza, ariko Imana ntibeshya. Imana izabikora. Iryo jambo rero ridukomeze. Nari navuze rero ko Imana ariyo igena byose, igatanga isezerano. Nk'uko izina rya nyina wa Yohani ribivuga, Elizabeth, Elisheba. Iryase ikavuga ko Imana yibuka. Zekariya. Irya Yohani rikavuga ngo Yehohanani, Imana igatanga ingabire. N'Imana yarampaye bigutwaye iki? Wababara, wabyemera, utabyemera, Imana yarampaye. Ntabwo ari ukwirata, ahubwo bigomba gutuma n'abari iruhande, nk'uko Yohani wavutse ateye abandi ibyishimo, nabo bishima. Ariko niba hari abafite umutima mubi, bakaba bafite uko bajigimwa, ibyo ngibyo ntabwo ari cyo kibazo cyanjye. Imana rero yaraduhaye, Imana yaraguhaye, Imana yarampaye. Ya ndirimbo tujya turirimba, savez-vous ce qu'il y a un seul Dieu qui règne dans le ciel, il y a 8 béatitudes. Ku munsi wa munani baje kwita umwana 8 béatitudes, ingabire 8. Imana yaraduhaye ingabire nyinshi. Imana kandi ikagena, niryo sezerano ryayo. Ariko rero hari ubwo dutegereza ntitugire icyo dukora, ngo dutegereje ikindi kimenyetso. Imana iragena, ariko natwe dutegerejweho gufata icyemezo cyo kudahagarara, gukomeza tukagenda naho bwaba bikomeye. Nta kindi kimenyetso rero. Ikimenyetso ni cy'uyu munsi, ko wavutse. Uyu munsi twahimbaje Yohani ko yavutse, azapfa,
aho hagati, nta kindi kimenyetso azategereza aho hagati kugira ngo agire icyo akora, azapfa nyuma. Ikimenyetso ni icyo warakibonye, nuko wavutse. Wisaba Imana rero ibindi bimenyetso. Kuba yarakuremye, icyo kimenyetso kirahagije. Gira icyo ukora, fata icyemezo, fata urugendo, kandi ugende uzagerayo. Atari uko babishaka, atari uko babyemera, ariko kubera ko Imana yabitegetse. Mujye mureba uko mbivuga, mubikore nkanjye. Kubahagarika ubundi biragoye nkanjye. Iyo ukaze uba ukaze. Ntabwo ari uko abantu babyemera, ahubwo ni uko wumva wowe ku mutima n'Imana yawe uzi ko ugomba kugenda kandi ukagerayo. Nta kindi kimenyetso ntegereje. Njye naravutse, ibyo birahagije. Ibindi hagatoreka mbe mbikora, n'Imana igenda ishyiraho imigisha. Ariko nincika intege rero mwicara ngo bavuze ngo ntabwo biri kugenda, kada oya, ngomba gutuma bibaza. Imana yaravuze ngo nzakugira urumuri rw'amahanga kugera ku mpera z'isi. Imana yashatse ko mba umusitari. Mwabyemera mutabyemera, urumuri rw'amahanga ni iki? Ni inyenyeri. Inyenyeri ni star mu zindi ndimi z'amahanga. N'Imana rero yarabigennye gutyo. Abandi bose bakipfisha ubusa bazamo aho hagati. Kubera iki ari wewe? Nuko nyine bimeze. Ariko mujye mugira icyizere nk'icyo ngicyo, confidence gutyo. Iyo ukaze uba ukaze.